Twasabaga umugeni wacu natwe n'ubwo twamusabye ntituramubona. Twagiraga ngo mumutwigirize hafi natwe tumubone, noneho aba bo kwa Mutabaziga babone cyane icyabazanye kureba. Oya, Urakoze. Ugeze hano utaravuga menya icyo watekereje. Wakibonye. Nakomeje no kureba umwana wawe ariwe mukwe wacu, mbona afite nk'irungu. Riraboneka. Ndavuga ntereka siteri siteri ni siteri hajya. Ni siteri. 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 Reka tumuhamagaze nawe azamwica. Kuririmbira. Amatera agahinda n'amanyagwa adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda mbe mutesi wacu mbe mico myiza sibira rimwe. Iyo ni indirimbo y'iwacu. Mbe mutesi wacu mbe mico myiza Abo ni bakuru be sibira baba rimwe ye mumburize ye nimumpumurize babyeyi ye nimumpumurize bakobwa. Karumuna kawe n'abasasaba ubasigende mbe nyoko kubyara mutesi aziyambaza nde mbe n'abatoba bagutetesheje bo bazize iki Edina nshuti yawe mutesi nzamubwira iki n'abasamina titanti ntarihe azamubwira iki n'abasamina titanti ntarihe azamubwira iki mbe n'agakuruke mutesi yengo zagahoza mutesi. Arakoze cyane. Uwinziriza mama. Arakoze cyane. Wikwiriririza abanashenge. Igira hino Mutabazi, rero nagira ngo uraza kwigira hariya si wowe baramutsa nibo bakuramutsa. Uyu ni sobukwe ngaho Mutabazi rero Esther wasabaga dore nguyu zana ukuboko hano ngaho mwakira. Ni muduheze impundu n'amashyi. Hanyuma uramwemerera abamuherekeje bazane nawe bagende murasubira hariya mu cicaro hanyuma noneho abamuherekeje bagende mubaramutse. Ni karibu. Ntabwo ari bo babaramutsa nimwe mubaramutse. Yego ni karibu. Murakoze. Ni karibu. Abasaza barakoze baganire neza ni ukuri mwakongera kandi mukabambera amashyi kuko barayakwiriye kandi barayabereye. Rero intambwe wateye ugenda kwa Rugorora ntabwo nabasha kuzibara ariko iz'aka kanya ngiye kuzibara ndaza kuzimenya. Rero muri aka kanya muhumu ugiye gukora urugendo mva busore njya bugabo maze nawe Diyama ugiye gukora urugendo mva bukobwa njya hehe. Yes, nuko bimeze ni ukuvuga ngo mugiye gusezera ubusore bwanyu mujye kuba abantu bazima bubatse. Reka mbasabe ariko hagati aho muhumuri murabona hariya ukuntu bimeze bamufashe bamuhambiriye sinzi kuko wamena ruriya rugo. Reka mbasabe munsigire Esther aho ngaho mwigire imbere muze hano mwigire imbere mwembi mwabahungu mwe muze hano cyangwa se mwabagabo mwe mwigire imbere. Muhumu, nyemerera utera intambwe, genda unsangira bariya basore. Reka nkubwire aya magambo: nubona barasetse, umenye ko igisubizo ugifite, ariko nubona badasetse, wapi, wisubirire muri ziriya ntebe. Ubwo turatumiza undi muntu utari Esita. Kandi namwe mwabagabo mwe, nimba mwashimye muhumure, ntawe mva mikoro ngo avuge. Hari igihugu cya South Africa epfiriya, agace kamwe ibo ntibazakunda kuvuga, bazakoresha amasagino, namwe murahita mungirira gutya, kuko twemeye Muhumure ari umusore ukwiriye kuba umukobwa kwa Rugorora. Ngaho egera ubaganirize, nubona basetse rwose ubwo biraba byaciyemo. Begere, umwanya ni uwawe, umwanya ni uwawe. Basuhuze. Ati: "Ngomba kubanza kubasuhuza nk'abaramu banjye." Ati: "Muraho." Ati: "Komera." Ati: "Wowe nari nakuze ariko waje." Ati: "Imana ishimwe." Ayo ni amagambo Muhumure akomeje kuvuga. Ngaho mumubwire igifaransa, ubabwire. Ntegereje kuganira nabo, kuko bambwiye ati: "Ntitwarekura mushiki wacu Muhumure utagize ikintu tubwire." Ngaho ngirira vuba. Ati: "Tonton, iyakirire, ngiyi inzoga nguhaye, maze ugende wisubirire muri za nkanako y'umushiki wawe, maze umva umwanya." Ngaho nimunkorere yasinye nababwiye. Nimba mumwemeye, rimwe, kabiri, gatatu, mwemeze umutwe kuko mwemeye Muhumure. Mwamwemeye se? Muzunguze umutwe tubibone, mubyemeze. Aho uyu yabyaje rero. None se mwembi, umwe ko agize gutya akaba abyemeye, undi agahakana, ubwo turemera nde, tureke ndi? Nimubanze muvugane, murebane mwembi, murebane mwembi. Ati: "Byaciyemo." Uwanyumvise ukunda gusubije, aravuze ngo byaciyemo, ngo nushake nawe wemere. Tugiye gusubira guharura: rimwe, kabiri, gatatu. Byaciyemo, yampaye wa mugabo, byakomeye ye. Ntibyoroshye, ntibyoroshye, ntibyoroshye. Hanyuma rero Muhumu, ongera uganire n'uwo muntu rero. Ati: "Ubundi abungeri bagirwa n'inzoga." Ati: "Genda." Ati: "Genda mujye kuragira." Hanyuma se mbaze, byaciyemo? Wa mubampera amashyi menshi, mubampera amashyi menshi. Mwanyemerera mugasubira muri ya micamo y'iwanyu kwa Rugorora, mukaja kuragira za nka bakoye mushiki wanyu, muzazorore, tuzaze natwe kuzisoromaho imbuto. Murakoze cyane, mwagenda mukaduha umwanya. Ndababwira ngo nimutawanyike, muduhe umwanya, mwamaze gutanga mushiki wanyu. Mwongere mubampera amashyi menshi cyane. Ya mumufate rwose, mumufate rwose. Reka mbasabe mumureke ari we utera intambwe zitatu. Mwebwe ibyanyu byarangiye, mwamaze kumutanga ku mugaragaro. Gusa mumuhagarare iruhande, nimubona Muhumura aramushikiriye, mwigendere, nta kindi nababwire. Tugiye gutera intambwe zitatu, Diyama na Muhumure murahurira hagati, maze nababwira iki? Uze kumusuhuza. Numara kumusuhuza, navuze ngo ni intambwe ziva mu busore zigana mu bugabo, iziva mu bukobwa zigana mu kuba umudamu. Ubwo rero murahurira hagati: rimwe, kabiri, gatatu. Okay, harabura intambwe imwe, ngiye kuyiharura. Muhumu, umuhobere, sinzi uko ndi kukubwira, umusuhuze, umufate neza, umwihambirireho nka kwa kundi umuntu azahambira ikiba c'ingwe. None se hari ukundi nakubwira? Nicyo umuntu azahambira neza ukumva cyashitse. Dutere intambwe imwe, ngiye kubara: rimwe, kabiri, gatatu, muhurire hagati. Okay, parege numfatire iriya nkoni atagira ngo tuza tujyana cyane. Mumumpera amashyi. Ati: "Naragukunze, nzakomeza kugukunda." Erekerayo wegerane na marene, muhishe urwo rupeta muri urwo rurabo. Nurangiza uhindukire urumpere Muhumure, rumuhumura rushake, natarubona tumusezerere asubireyo. Muhumu, ugumize utirishe, nimba wakaza utirisha mu ishuri simbizi wa byatangiye. Muruhishe rwose vuba vuba, maze agaruke. Esther, byarangiye. Mare mwaruhishe neza, thank you. Muhumu akuzaniye urwo rurabo, ati: "Chéri wanje, nkuzanira ururabo kugira ngo uzakomeze unshishire nk'ururabo. Ururabo rugira akamaro, ni urw'ingenzi." Ati: "Uzahora umerera nk'ururabo." Niyo magambo Diyama akomeje kumbwira. Shaka urwo rupeta rero, ubutarubura urubone. Numara kurubona, ndakubwira ibikurikiyeho. Mumumpera amashyi wa mwana wacu wo kwa Mutabazi. Ntabwo yoroshe, ntabwo yoroshe. Mpera marraine urwo rurabo. Mama, gira nkore nihuse. Zamura ikiganza cyawe, murebe, murebane. Kizamure mama. Ndavuga aya magambo, ati: "Mwabasiribateri mwese mwe mwari muri hano, ndabasezeye ku mugaragaro, ntimukongere kunshaka uno munsi, ndafashwe na Muhumure." Ayo niyo magambo asobanuye amanitse kuriya kuboko. Arakoze cyane Esther, mwamumpera amashi. Muhumu, izo ntoki rero, ako kambere bakita meme, urukurikiyeho bagwita mukuru meme, sumba zose, kubita rukoko, mugufi nyirazo. Uramwambika mu ruhe rutoki? Musumba zose. Kubera iki kumwambika muri sumba zose? Kuko asumba bose. Asante cyane, amashi menshi, arakoze cyane. Twakitira se kugira ngo kwa Mutabazi se kugira ngo twasigaye inyuma, twaraminuje muri byose. Aha mwambike, ati: "Nkwambitse uru rupeta, rindira, hari amagambo ugiye kumbwira." Sindi pasiteri, kuravuga umutomo umwe gusa. Kwambisa impeta k'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze, nzagukunda guhera uyu munsi kugeza ibihe byose. Arakoze cyane. Ntabwo nshingiye, nari nkeneye ngo uvuge amagambo. Sindage ayo nari ku mutima, sinje uyavuze, ni wewe. Komeza umanike izo ntoki mama, mbwire Muhumure aya magambo. Muhumure rero, uru rutoki urugw'igikumwe ndashaka kubivuga, ndabitsimbuza inyuguti ya A. A bisobanura ngo ni affection. Ndagusaba kuko uzampera Esther affection zikwiye, apana kuzaza ubona yinjiye ukavuga ngo shi. Izo za shi turazanze guhera aya masaha. Urukurikiyeho ni sumba zose. Sumba zose ndarisimbuza inyuguti ya B. B bisobanura ngo behavior, ni ukuvuga ngo imyitwarire yawe na Esther izakomeza imyitwarire ikwiye. Ngiye muri sumba zose. Sumba zose ndayisimbuza C. C bisobanura ngo communication. Urugo rwubakiye kwiki? Kuvugana. Mutavuganye, ni ukuvuga ngo urugo rwanyu ntiruzakomera. Ndagusaba rero kuzakurikiza ayo mabwiriza kugira ngo urugo rwanyu ruzagire gute? Ruzakomere. Communication ni nayo mpamvu wagize gute? Kuvugana. Ngiye kuri Walmart, ngiye gukoresha imodoka kuri garage, ngiye gusura bene wacu Kentucky, ibyo ngibyo. Nawe Esther nuko bizagenda. Nimutabikora rero karabaye, ariko rero mbifurije kuzabikora. Turagiye aho uru rundi rukurikira twagwise mukuru meme. Mukuru meme ndayisimbuza D. D bisobanura dedication. Dedication bisobanura ngo niki? Ni ukuvuga ngo kwitanga. Uzitange, witangire urugo, kubera ko ni wewe mugabo warwo. Nawe mama Esther uzagwitangira. Subiye munsi ku kanyuma gahera, ariko gasobanura. Twageze kuri D, tugiye kuyihe nyuguti? Abizi igifaransa? I. I bisobanura ngo ni education cyangwa se amashuri. Umuhumu, uyu mwana Esther akeneye gusubira ku ishuri kugira ngo azaminuze. Mubitira tugire umukazana w'umudogiteri, niko bimeze. Kandi nutabikora, sinzi, twe basaza be hari ikintu tuzaganira nawe. Nicyo bisobanura ako gahera. Murakoze cyane, wamanura uko kuboko. Mubampera amashyi menshi, babikoze neza. Uyu niwe mama umbyara, niwe nyoko bukwe. Uyu nguyu rero ni muyomba, akurikirana na mama. Uzajya umwubaha nka sobukwe. Uyu ni data bukwe. Ayo niyo magambo yose. Uyu niwe mukuru mu muryango wo kwa Rugorora, ati ni data bukwe. Uyu nawe ni data bukwe. Ati uyu nguyu niwe wandeze, ni muyomba. Uyu ni mushenge. Uyu ni data wacu. Uyu nguyu ni mama. Uyu ni data wacu. Uyu ni sokuru. Uyu ni data wacu. Aba bose rero uzabubahe. Ati Bukuru rero ndagushimiye ku bikorwa byiza wakoze. Iki ni icyubahiro nkwambitse kuko uragikwiriye ku mirimo myiza mwakoze. Yimumpere mama, yimumpere, yimumpere. Arakoze cyane, mumumpere amashyi menshi. Ati mfite n'inkoni, mfite inkoni nakugeneye nk'umubyeyi. Uri intwari, uzakomeza uba intwari. Iyi nkoni nguhaye rero niyo gukomezanya ubutwari bwawe nakubonanye. Mumumpere amashyi menshi cyane. Haguruka uyishingikirizeho. Ati nuterera wa musozi ugiye mu mibunda ntukanyerere, izakurinda ubunyerere bwose. Ayo niyo magambo Muhumure rero akomeje kumbwira. Kanyoke kanyokewe naka kanyoka barungiyarira ibakabigambiwe naka ibabigena edore twenze twenze akaryoshye ariko garanyobwaho n'abeza gusa. Umutima utuje, umutima ukeye, uwo niwe dusangira kuri iyi ntambwe. Iwacu ni Rwanda we naka, u Rwanda rwagihangayiwe. Kanyobwe kanyobwe we naka, kanyobwa barugiyarira, ntitwabivuganyeho bambe, ntitwabigiyemo inama. Kanyobwe kanyobwe we naka, kanyobwa barungiyarira, barungi. Abanyamahoro nibo dusangira, kuko iyi yanjye yitwa Mucyurabuhoro. Munyangire ntayo mwatumiwe mwese, abafitanye ibibazo mubikemura. Iwacu na Rwango y'abande n'abantu beza beza gusa. Kanyobwe kanyobwe we naka, kanyobwa barugiyarira, ntitwabivuganyeho bambe, ntitwabigiyeho inama. Kanyobwe kanyobwe we naka, kanyobwa barungiyarira, barungi ikinimba, rimbura amabuye, kubita umudiho, izaryoshye hahiye. Kanyobwe iwacu ni Rwanda we naka, u Rwanda rwagihangariwe. Kanyobwe kanyobwe we naka.